Ukomeza ukagenda wubitse umutwe ukarenga. Yewe umuhanda no wasose. Umuhanda ndakwiyamye. Ega dukore umuganda. Urumva neza? Ndakwiyamye. Wambwiye kutakuvugisha si nkuvugisha. Hari icyo nari nkuvugishije? Bari kudutikuzana hano ubunza kubera umunwa mubi ugira. Eh? Aisha. Kuba Kobi ngiye kumureba nta nakimenye bikurebaho. Kuko Kobi ntabwo ari kuko byanyabye. Kobi ntabwo rigeze mu kuzirikiraho cyangwa wowe ngo akwizirikire. Urumva neza? Kandi Kobi none nta kizikora ngeze mushema kugira ngo azajye mvugisha. Kwareca si wawe urumva neza? Nta nyungu na kimwe. Shitani. Nkudunda nka kunyuzamo nk'iki ntazingaho. Nuko mbyutse umuntu ufite umutima mwiza twese. Ke. Uramahoro. Amahoro masa. Meze neza. Yego. Ariko ndi kubona mu maso. Meze neza kabisa. Munda ameze bite se? Umwana ameze neza. Arakina nta kibazo. Ni ukuri? None se hahandi wagiye kwivuza byagenze bite? Ukuri byagenze neza ntekereza ko yaziri itazavuye imari nziza asho ntabwo bagutubure ko ari byo byiza ubu ngubu nabo dotcom nabo bitirira ibintu n'ibiki byose sinizera ko mbavura neza oya buriya nshingiye nyine nko kuri reziri itama ndi kubona mbona ko batankuburiye kubera ko naje gusubira kwa muganga nyuma barampima byabindi bajyaga bavuga ngo by'ibibazo nzahura nabyo kunda by'umuvuduko w'amaraso utubazo twose nagendaga bambwira ngo nzagira bisa nkaho bigenda bigabanuka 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 mva rero ko icyizere kirimo kiraza nshaka kubyara vuba pe wawu Imana ishimwe erega burya n'icyizere ngo kirarema ushobora kumva ko nta kibazo nyine bikaba ukagenda kandi ukabyara neza gusa ariko ikigaragara ni uko n'igihe cyari cyararenze yari harimo ikibazo Imana ishimwe cyane reka dutegereze none se mu rugo rushyashya bimeze bite mu rugo rushyashya merewe neza mbona ruriya rugo ni rushyashya nyine mba numva ntazi nk'ijambo rimwe nakoresha kugira ngo mushimire hari ahantu ni heza ni heza uba mu ijambo rimwe ndagushimira bisa uhamurira ikintu kidasanzwe cyiza nguwe neza niteguye kubyara kandi nkabyarira ahantu heza hari umutekano ndabishimye cyane uretse ko nta n'impamvu yo kunshimira buriya nyuma nta mpamvu yo kunshimira kuko hari byinshi nkugomba hari byinshi nkugomba kandi ngomba kubigeraho byanze bikunze naba ndi ahangaha nkirimo ibyo nkugomba nzagerageza mbikore nubwo nta ntabikora neza nkaho naba ndi hanze ariko igishoboka cyose nzagikora kandi umerewe neza hariya I'm really happy ndishimye cyane ntacyo ntakora kugira ngo umukobwa avuke nakora buri kimwe cyose nanjye ubwanjye biba ngombwa ko nitanga nabikora ariko umukobwa wacu akavuka erega keza nubwo ntakuganirije wenda sinigeze mbona umwanya kandi ntibyari binoroshye buriya ntinatekerezaga uburyo nzakecura nkari ndamva muri ubu buzima ntabonye umwana w'umukobwa nkumva ni ikibazo gikomeye kuri njyewe natekereza ko mu muryango wanjye nubwo bagiye natekereza ko nari mfite bashiki banjye kandi nabonaga bishimanye na papa
ntabwo ari byiza. Nkahita ndeba iyo shusho yo kuba ngewe nta mwana w'umukobwa mfite, nkumva biramvunye cyane. Kandi warakoze. Ntabwo nari mbizi, ariko wabona nabyo nyine byari biri mu mugambi w'Imana kugira ngo ubone umwana w'umukobwa mwiza. Kandi nzakora buri kimwe cyose gishoboka. Kutubaretse tukaza kubivuganira nk'ahantu kureba kweri ku myaka yacu tura no guhagarara mu nzira gushya. Urakemera se kumpa uwo mwanya byibura wo kuba naganya nawe? Ndaguhamagara ntukipe telefone. Niba nabonye ko nakubuze ntushobora kumpamagara byibura ngo usigaye umbabaza pe. Ni ukuri ko Imana warahindutse. Cyakoze bebe. Nta kintu nahindutse rega. Abahungu muri babi. Njye nakubwiye ibintu ndimo ariko. Njye ndi kwiruka ku bintu bijyanye n'ubuzima bwanjye, kwivuza. Nabyo bitanyoroheye. Bebe abahungu muri babi. Se kuki buri gihe ubuzima bwawe wavuze ko uri kumwe na kariya gakobwa kari kuvuga ngo ni ubuzima? Aho se kuki buri gihe utagira ikintu cyo kunyizera? Usuru ufite icyizere cyaturuka he? Erega ibintu byose biba muri communication. Ntunyite abantu ugira ute ubwo urumva icyo cyizere nagikura? Si njyewe nagusabye ikintu kimwe rero. Njyana kuba wema igihe mbanze nkurikirana ibintu bijyanye n'ubuzima bwawe, nabyo kandi ga n'ibinyoroshye, nibyoroshye no kudashaka no kubyumva. Nyuma kandi ni vuba kuko birimo biragenda biruta gusobanuka. Nyuma twege ndumva hari ikintu nshaka ko twicara tukazaganira kandi cyadufasha twese. Ese kuko tuganira mbwirira hano, si mfite umwanya, njye mfite umwanya. Kandi ndabizi ko umunsi utari bujye kwa muganga, nawe mbwira ndabizi ko ufite umwanya. Niba utagiye guhura na kariya gakobwa wambwiye bikava mu nzira. Kanya nagari ko nateguye ko tugomba kubivuganira. Kandi njyewe impamvu buriya mba njye ikamwereke oxy. Njyewe nkubahira ko wamfashije abantu bawe, si byo? Ni ibintu byinshi numva nkubereye imideli. Simba nshaka rero kugutesha umutwe n'iki, ariko nawe nuko utananyumva. Ngo ureke ibintu nawe mbanze ndwane n'ubuzima bwanjye, ibyo birangire nicare mbone kuvuga ngo mfashe icyerekezo mu buzima. Kena n'ikindi, sibyo? Njye mu mutima wanjye mfite ikintu nshaka kuzakubwira ariko atari nonaha. Kandi mbanabuze n'ibintu mvuga pe. Ni ukuri ko Imana ko sinzi, kubera ko mbere byibura mpaga umwanya ukabampamagara ukagira ute. Reka mbere nta kintu nari gukora. Uburyo wiriwe nanjye nkaba nzi uburyo wiriwe, ariko ubu ngubu ntabwo wampamagara. Sinaguhamagara ngo unyitabe, niwasanga nakubuze ngo wongere nawe umpamagare. Ese uba wumva ko njye ndigiki? Nyine wumva ko nta mutima ngira, nyine ndi ikintuza kitagira umutima. Okay, I'm sorry. Irigira abaganga bansabye gukonsantara nyine nkatekereza ibinyerekeyeho, si byo? Njyewe ikintu sinzi impamvu kandi ibyo bintu twe twabinyine. Nyine njyereka kuntekereza, njyewe ndakubwira ngo ntekerezeho. Basi mvugisha gusa. Ntabwo rega nanjye mbashaka gutekereza cyane. Rega igihe umwanya wabonetse turamugana. Wowe ahubwo ni uko ushaka, rega urana mbere twabaga turi kumwe, nta hantu najyaga, nta kintu kimwe nakoraga. Ariko ubu ngubu ndirirwa njya kwa muganga, hari n'ibindi bintu buriya narakubwira byinshi biri kuba ubu ngubu by'ubuzima bwanjye. Ubwo nabyo nirirwa mbyirukankamo, ni ukuvuga ngo time twari dufitanye yaragabanyutse. Ariko nta kintu kindi cyo nta urwango rurimo naki. Mbe kintu nakubwiye cyo ni uko utajya ubasha kuwumva ngo hagiremo akantu ko kwihangana. Ni ukuri nzi ko mu gihe gitoya gihari, hari ijambo nshaka kukubwira kandi ryakemura ibi byose. Yema nka wiki ebyiri zonyine, ibintu ndimo byose birabirangiye. Ntabwo uzajya umuhamagara? Wewe kuguhamagara na naguhamagaye nkanaza kukureba nk'uko nanjye njya numbuka nkaza. Ok, nta kibazo, ntari ntari rimwe rutazera ubwo ubinyemereye, nta kibazo, si byo? Kandi si make. Nyine uri kugenda umera neza.
Mera ni ibyo nakubwiraga nyine mfite amakuru menshi ngomba kuguha nitonze ariko maze kubishyira ku mbaho. Ubwo tunatiraze tubimana. Ntabwo simashaka ngo panike panike ibintu bijyire byatanze. Tujya. Yaba nk'uko mwatumye wanze ko warakaye ngo nitugende uzigenda aherukaga guhagarara ku muhanda gutyo turi ku. Shamanje mba nkumbuye pe. Urabona ntekereza mu rugo nahise nabikora iki kintu. Baseka njye mutuna bindimo tuze ndi buyagize nka nimugoro wa muciho. Ntikibazo. Keza rero urahari kintari nkubwiye. Ni inkuru nziza kuri njyewe ndetse no ku muryango wanjye muri rusange ndetse nawe ndategereza kubera kubera inkuru nziza ubu isaha yose isaha iyo ari yo yose ushobora gusohoka hano ntibivuze nda ko mfunguwe kuko abaganga banjye bararebye basanga urwayi mfite igihe kinini mara hano bishobora gutuma ubuzima bwanjye bwaba bubi so barambwiye rero ngo barimo barareba uko bimeze ariko 99% birasaba ko ngenda nkajya kurwarira hanze hano muri gereza ntabwo byashobora kumparwarira kubera ko bisaba regime kandi hano kugira ngo biboneke ntabwo byoroshye ubu rero baramubwira isaha iyo ari yo yose bashobora kumbwira ngo ni nsoke ntabwo nzamfunguye nkuko nari mbikubwiye gusa ariko amusore arwaye akana mu muhogo ntabwo nemerewe kurenga igihugu mbibuze igihugu kuvuga ngo nzamfungishije ijisho ariko umuntu agenda yitwara neza hari igihe nyine biba igihe umukuru w'igihugu atanze n'imbabazi akakuri imbere ugataha kandi ngira ngo nagerageje kwitwara neza pe nari nzi ko ubuzima bwanjye nyine ari ahangaha buzarangirira ahangaha ariko ndashima Imana. Ni inkuru nziza kandi birashimishije kuba wataha ntabwo umuntu uwo ari wese yakwishimira kuba uri hano nubwo wenda kuri njye uko ukuntu bizasa nkaho birangiye kubera ko sinagusanga mu rugo rwawe ariko none ntabwo nakwishimira kuba ufungiranye mu hano kuba wasohoka byiza cyane. Icyo ntabwo ari ikibazo si ikibazo ntabwo ndi umwana kandi kumva ngo nzamfungishijwe ijisho nzanemere gutembera nzanemere guhamagara inshuti zikansura ndetse nanjye nkazisura urumva rero uretse iryo jisho rya leta rizaba rindiho nta rindi jisho rizaba rindiho kuhaguruka nkagenda nkagera nkakugeraho rero it's a simple game ni akantu koroshye cyane ikindi hari icyo mbikiye hari icyo mfitiye ngomba byanze bikunze kugeraho kandi nkakuba hafi ibyo rero bindekera bigira ikibazo ni njyewe nawe. Okay, byavanshimisha kubona turi kumwe n'umukobwa wacu baragufungura uri hanze sinzi reka byose tubihari Imana kuko buri kimwe cyose kiba kiri mu mugambi wayo. Hagatana nyine condotation kuba n'ayo makuru yafite ni meza. Ni meza pe. Atuma n'umuntu atiheba. So reka rero tubirebe uko bizaba bimeze ariko ntabwo ari kera. Ni vuhanga byanze bikunze. Oh.
kibazo. Ntacyo ruko. Kandi gutwara nabi. Hey. Kwara. Bos. Ndagaya nyahanda wa ino zinari. Mbara mbibu. Ego bos. Njena mshakule nga. Ndagira ngu ujende kwa kazi. Kazi. Hehe. Njihani mbibu. Utase magurcha. Aku nagu hivu kwa uwe waji, uwe uwe uchaji. Ego mbibu rumba, umagarete kujipangu chihavanzirizu. Na ikubwirwa ni iki kari ahandu ho runuma nako narimbize nacyo nuko nashaka kugira ibari yego ahubwo ndagira ngo mutumeye nacyo bazo boss ugiye kugenda mu njire yego ugiye kuri reception umubwire ko ushaka kujya mu biro bya Scott mu biro bya Scott yego umwe wamaye akaka ngo mushyire kakabaro yego nugere Ego. Umubwire yuko ndi hano. Ko mu minota mike ishoboka. Yego. Nge nawe tugiye kugenda. Yego. Aze duhurire hano twe duhurira. Yego. Murabyumva? Ndabyumva neza. Nyuma y'ibyo ngibyo rero ndashaka ko. Ugiye kureba n'umuyobozi. Yego. Nyuma niyo wiyubashye ntabwo ndakugira kujya n'aya magambo. Ibyo nkubwiye nibyo bigusubiriye uko nguko mbikubwiye ntacyo urengijeho ntacyo ugabanyijeho yego sinshaka kuza kugenda kandi turi tuntu twinshi twinshi ko kugeza bakazi ugakora neza ariko ikibazo ni amagambo yawe menshi boss ukavuga n'ibintu bidakenewe so genda ubikore uko mbikubwiye yego ndabyubahiriza kandi rwose ijambo ryawe ndaryubaha ndetse n'icyo numye aracyo ba uko bimbwiye Scott nda okay ni Scott ni haba uno kumusuhuza eh ni mwiriwe yewe ni ngiri bwo mutware ni muzanye ha handi muhorera genda uvuga ibyo nkubwiye ubundi uko nsanga mu kibazo yego basigaye ndebera gusa amatereka Yes, my heart is. Mbambe gusubiriremo. Yego. Ibyo mu bintu bwa ndi. Eh. Hacyo renza aho ntacyo gabanya. Yego. Komeza ugende. Marakoze. Ero kuri murako. Karamel. Urahoneza mama. Urahoneza mbe yambi. Yambi. Yes ashimwe. Izo himbaza. Umeze ute se mama? Meze neza. Umeze mute neza pe. Ko share curi kiza. Yego. Urakoze cyane. Uziko Imana yakuremye itarananirwa. Eh. Nubwo itananirwa ariko arabiremo kuvuga uti uyu nguyu yamugezeho yananiwe. Ariko wowe yari gifite imbaraga pe. Urakoze cyane. Uri kiza cyane uteye imbabazi pe. Yego. Ikibaje rwose. Urakoze cyane mama. Kandi se umeze ute mama? Meze neza pe. Ibyo nkubwira n'ukuri. Umeze ute se wowe mama? Shanda umeze neza ndashima Imana. Kuri hangaye rizuba ryaya masaha ubugiye. Wa muntu ubwo riduhaya gahenge. Imana ibadushyiremo ukuntu igenda ibyoroshya mu ryakaga mukanye ariko rero nakwishyizemo akantu rwose kagize. Eh ndari hanga ngiye ho noho ngo kwa Scott ngiye kureba umwana wanje. Kwa Scott? Eh Scott umukumbu yimaze iminsi ntaje rwose kumureba. Ngiye kumureba ndebe ko ntameze. Yako noneho nda noneho nakumirwa. Mbare numbwire ngo Scott aka kanya baramufunguye. Scott sigiye yafunguriwe kera ajya yafungwaga nibyo urimo utangarira ukumva ko ari bwo nkijya sigiye yafunguriwe tangarira akungiye narumwe n'ukuri ku Imana ubundi umuntu azabona ubutabera bigenze gute hatse kuvuga iki serico ubu se Scott niba yikanza muri gereza aka kanya akabaraje cyangwa uri murarota Scott wanjye bafunze cyagihe akaza gufungurwa babona nta kibazo afite ni urimo kuvuga ngo ubutabera uracyafite inzika kuko reco nase mama
Numbwire ko utabizi ko Scott bamufunze. Scott wanye umwana nabyaye? Ngo bamufunze? Baramufunze nyamara araho hepfo muri gereza da. Inde? Scott? Scott? Ubuni batari umunsi umwe sibirira. Bafunzwe se? Bamufunze. Ahubwo nanjye nanibajije uburyo yabavuyemo aka kanya. Oya rica nawe bisaze nabyo urimo urarota ariko kumama. Ntabwo umwana wange Scott afunze. Nyamara arafunze. Umuheruka ryari? Wase simbimenye. Umuheruka ryari Scott? Komeza amanyamara ujye kuri gereza urebe kutamubona. Ko sibwo byivuga n'ukuri reco. Oya oya ntumbeshye hagarara ku maguru ya abiri umbwire. Scott wange arafunze. Ngo misi ibiri. Akose umwana noneho azize iki? Ko umwana wange yavuye hari ahantu bamugize umwere ko nta kintu yakoze. Yaba azize iki kandi kakanya. Scott nyamara arafunze. Oya wimbeshya. Reka maze ngere yiwe ndebe ko ibyo umbwira rukuri. Nagenda urebe. Reka. Neco. Imbeshya rwose pe. Ese mutabura nkubura cyakuri cyangwa avugisha ukuri. Oya uhagaze hano ukuri kimbwira. Ubona ko tumise wamubonye. Nsubize wamubonye cyangwa ntabwo wamubonye. Ku buryo ushobora kumara umwanya ungana gutyo gusura aha ngaha. Ok sawa, vimbere reka nze mirebe. Genda se genda. Nurutwe rubi. Injira. Cyose ibiki? Njyeze. Makuru. Nimbuje kumpesha umukara rwose ngo babigende. Sibyo? Uyu munsi nizere ko atari bimwe bikuzanye umbwira. Niba ari akazi umbwira ariko nimba ibyo bindi bisohokera bigendeye sinshaka ibintesha umutwe uno munsi. Muri make wambonye nk'itesha umutwe imbere yawe. Nicyo kintu kinzana hano buri gihe. Waje kumpesha umutwe. Shuwa? Cyangwa nk'iyo mu kazi nyine uje kumbwira iby'akazi naho ubundi ibindi umbwira uri kumpesha umutwe. Ibyo ntabwo ariko bimeze. Uranibeshye niba ari kubitekereza. Ok. Icyo ntabwo aricyo kinzanye. Si byo? Wow. Imana ishimwe ko atari byo bikuzanye uno munsi none. Nta kibazo. Ndashaka umuntu bita Scott. Yigeze agera aha ngaha? Mana we. None se Kevin inde ukurusha wowe na Scott kuba mwaba muri kumwe muri cross kurusha uko ipatani rugi biba biri kumwe. None bivuze. Ubuze ntabizi ko Scott bamufunze. Nari gatangara ikindi kikuzanye wowe nkakuza kuntesha umukwe gusa. Ushaka kumva ibimvamo. Ngo ugiye mbyo kureba kuri station ya police nafungiye. Nimba utarubona bizi. Scott arafunze. Ibintu uvuga urabizi neza. Ako se Kevin. Kuri inshuti na Scott kurusha uko turi inshuti. Ubundi gute mushaye makuru ngewe. Murahorana wagira ngo uru rukweto rwiwe undi si musumba sikuntu mumeze. Ariko urazi mbaza makuru ya Scott. Scott ari kuri police. Nimba aricyo ushaka kumva. Ubereka kunesha umutwe urashaka kuza kunesha umutwe hano mu kazi. Ahubwo mbwira icyo ari kikuzanye kizima. Ni iki? Twese ni byinshi nashaka kumenya sibyo nashaka kubaza Scott niba ari hano rero wivuga ngo nje kugutesha umutwe namukubaje kandi uransubije niba ibyo mbwira ariko bimeze ngo nzabimenye ni njye utabizi ni njye utarubizi none urabimbwiye ngagendere wumvishe ibimvamo okay sawa so. Fanta. Amor. Mm.
kurya wambujije bya bindi mu cyubahiro byanyu iyo urebye nta kibazo mbashimiye Imana ntabwo nzongera kubikora n'ukuri kw'Imana ariko uzi gukora ubuyede n'ahangana ibintu guterura itafari ukaponda amasima bakagutera none hari icyo bita intanyara ngo ni ihene bashyiramo ikintu cy'ikibuye kingana n'aka kameza bakakujyanye n'umuntu w'umusore ngo giterure nanjye nibyo nakubwiye si ibyo kubaka si ubwo kuko nyuze hariya mbona hariya hafi y'intuza barimo kubaka ubwo nangeze ngo ibyo buhamya ubuhamya nyine byari byo ariko nabwo ndumva nazabona rwose ntuzi ibyo nababwiye umuntu ngira ngo nongereho iki koko mu by'ukuri ariko fandereka mbese nanditse impapuro zingahise esheshatu ukajya umbwira ngo sinya ahangaha umbwira ngo hari ikindi wongeraho nkavuga ati nta kindi usibye kumushakira ubutabera nta kindi kintu wumva kongera kubona tubwiye imbere njyewe rwose reka mubwize ukuri simubeshye ndumva nta kindi nakongeraho wenda ikindi nakongeraho ni cya kinini nakubwiye nkugira inama ku buryo mwamuhana ukavuga ngo ntibishoboka kibura kumumanika nk'akabenzi babagiye ahantu urabona ukuntu bashumika akaguru kamwe cyangwa ihene wenda tuba ari ihene ihene bashumika hejuru bagashumika igacurama bakagenda bakatamo burushete bashaka nicyo kintu nifuzaga ubwo rero nimba byaba warambwiye ngo ntabwo byakunda nanjye nyine narabyemeye reka yarambabaje no kuziga piriyote wanjye nyine ndabyumva ariko nanjye nabyikuyemo nk'uko wabengereyemo inama numvise ko bitashoboka si byo nabikuyemo rwose nabyikuyemo pe ariko kuko nanjye natekereje sanga kwihanira nk'umuntu w'umunyarwanda ntabwo ari byiza amashyengo yawe uko umuntu agira amashyengo aba bayafande urayahura nagira ngo ariko urayavuganye ariko ni byiza n'ibyo bimanje bitwaye uriteguye ko watafashwa watanga ubuhamya ye baba we kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa nyuma ni ukuri kw'imana mpfe none ushobora kuguha impapuro ukazisinyira nkazisinyira none hasi ushaka ryari hose nta kibazo mwumvitiramo none ngenda zisinya nta kibazo ndetse ko ujya umva nkubwira izizanye zisinya njyewe ko nzi gusinyira wenda icyo ntazi no gusinya nk'uwasinye ku note ariko ahandi hose ntazi ubwo se si urwo rwanditseho ibintu byinshi nitwa kunja Yohani Mariya Vianney rwose ntugire ikibazo Gracias.
Iyi ndayifite. Reka nayisize mu rugo kireka nisubira kuyizana. Ese nahakana ko nayifite. Gusa ntiwasanga irimo hano pe. Sabe o papel que você assina? E o que será? Que? Que? Não foi esse ano? Não, não. Mujya gusinya ahanga Bose akira tugende oya nubwo ishaje je ariko nakira iracyayakorera aracyari mande ariko usibye aka kantu kageze hari ikibazo hari utuntu narinjemo kubera ko nabona mfite kasike imwe iy'abagenzi nayo mfite murakoze bande b'ikigero bateye ubwoba Bose se bose byari bigenze bito kubona fande ariko ubanza njyana mu bintu biteye ubwoba kuva ubona abapolisi ukiruka none kubonye uriya mupolisi kaje ukahita wiruka njya nizere ko utanjyana mu bintu nyine bizatuma ba erega bose ni nyabapolisi bose none nibo batinya none se urabona kimwe uyu muhanda kuri iki muri aka muri uyu mugi ubwo ngubwo none se ko umubonye ukiruka nge nirukanka kubera iki none se ntabwo ntari ibyo ureba ibikuriye cyangwa uvuge n'ibintu ugomba kugira na kasike yanjye usi yijyana nari nzi ko nari nzi ko yibye niba arakaba nibagire hari urumva ari ibintu bitandukanye ok tugende na rebe bose tugende ushinzwe ni ukuntu ntara nta bindi bintu nshaka kumva winjiramo njyerega ni nyapolisi ibintu byatuma mbona niba batinya rero uzegura uvuge usubira iwanyu mu cyaro sinzi baturutse ariko uzasubire baturutse aya mu cyaro na none uyu mujyi ubamo abapolisi n'abaturage ariko ushaka kumenya oya tugende icyo ugomba ni ugutwara isi ujya usuzukire wagiye nta kibazo umuntu agomba gusinya ibintu azibuka uzajya ngo mbese ubwo nyuma yo gusinya se hari iki ahangaha aha urakoze hanyuma rero kunjane urabizi ko utagikunda kuboneka oya telefone ufite kuko nabizi ko bigoye
Ibiro wa gatatu. None se reka mubwire rero. Nibyo umbwira byose ndabyemeye namaze no gusenga. Wamba bari. Ngagenda suye Scott nkanamusuhuza koko. Gusa impamvu ushaka kumusuhuza ni ibintu by'ineza cyane. Kandi ni ibintu byamfasha byibura. Kugira ngo namumubabarire bite n'umuntu uje mu gahinda n'iki. Byibura no kwa mwamutunze birambabarira musure. Kunjamwe rero byari byiza gusura Scott. Esumva ariko ntabwo nshobora. Kuko ya twebwe nakaba amafitanye amakimbirane basura. Kubera iki? Nta nabi mufitiye mwambabariye. Nyine ndabyumva nayo ariko ntabwo byakunda. Ntabwo fanda nk'umuntu uje tumwambabariye kuko ubwo ko ngenda mara amasa. Muzahura mu rukiko si ubwo urumva ko kuko tujya tuvugisha ukuri afande wambabariye usinzira mwaho n'ubundi ko yambona urumva kuko wambabariye koko wambabariye koko wambabariye nkamusuhuza kubera iki si none umugati muzaniye mbese kuje nyine ntabwo ari umugati muzaniye sinarugugirwa kuri muri Kigali. Mese muri Kigali. Muri Kigali se ni abantu bitwaza amabuye. Ari we. Umva nkubwire. Hano guswa hano kuri polisi uko agenda namubwire. Umva nyine nkubwire. Ucesa aho. Umva nyine none se uko bize hari indi ntwaro nemerewe kuba yandinda. Ngiyewe kuba ngendana amabuye injyo nemerewe. Urumva mu cyaro wicira nk'agakone ukagenda ukakecumba. Ina ntagiti wacha guca ejo bundi nagiye guca igiti bya biti biri mu muhanda babyita umukindo. Uzo ukuntu barabangeze. Barambwiye ngo nibeshye gato. Ngo ni 100,000,000 cyo na 100,000 niyo ndavuga nti by'ikigare cyangwa miliyoni miliyoni n'100,000 ngaho mbwira sindanayikoraho ubwo koko nitwaje amabuye ntabwo ibyo nabuje byo ntabwo n'umwuga ugenda n'amabuye ubu nta n'ubizanye no kuri polisi unyuze he asike tucyeho nimbe nina babwiye ikibazo cyanjye ariko ubu ngende none nyine ubwo mbonye icyasha icyo washaka gusura ese uba sindibona oya nuko nanze ko ndi buzano bwije naza guhura n'imbwa kandya anasa uramerekeza nta kibazo ndaguheza abantu baguhekeza ntabwo imyaka ufite ariyo kugendana kandi imyaka afite ariyo gushaka ikindengera none se ubwo nari kwagendana nyine umusore rega imana niyirinda kuki itarinze gapiriyode si byeho rero umwanza mushakira ubutabera kandi bizakora ubu ngende koko ntabwo ruhengera amabuye ntabwo nzongera konje ameka mubwira dore iyo niyo mpamvu tujya dushaka guhuza abantu bafitanye ibibazo ngo bahure bicarane ni ukubera iki nabwo ibintu biba bitwaje kereka nabwo uzi kujya ngo muhure kerekana ko duhari kuko ntabwo byakunda ntabwo nta n'ikibazo ubwo nyine ni ku wa gatatu ntabwo ntabwo nzongera oya ntabwo nzongera ni uko nino njya muzamfunga pe wenda yazana ibyo kujugunya oya ntacyo nzajya kutwara murakoze harya ni kuwa kangahe kuwa gatatu uzajya uza hano buri munsi wabese ko nta telefone ugira usangahe saa tatu si ejo si ubundi se mwaretse nkarara hano uno munsi ni kuwa kane mureke ndari hano mu ndazi na ba Scott nta kibazo konje Scott arafunze ubwo nta cyaba wakoze ku byo twajya gukurazana nawe nanjye mparaye mwamufunze ni ku wa gatatu ubwo ngubwo nta kibazo mubeho thank you.
yampaye nka data. Eh. Oya se sha. Kapiriyo. Yes muzee. Tabya cyose. Tama. Eko. Oya se. Ako shandi kumubaza. Kuba cyo babeshya ngo kuzimu nibarya no ngo umuntu yagiye arabura. Ambona waragiye ukabyimba ukabyibuha. Ariko sha. Kuzimu kuba gufashe neza. Kuzimu tubayeho neza papa. Eh, oya no ndebera. Ne bajya bakuranyerera. Oh yes. Yoko. Eh, no kutarumerutse. No kutarumerutse. Oya ngo niko nakakaguru karabyubushye neza neza. Nikoze sha. Kuzimu mu muke. Kuzaya kabare. Kuzimu tuturya inyama. Turya neza ibintu biri fresh. Inyama buri munsi. Buri munsi. N'inzoga mu kamwe ko mwishake. Amanywa n'ijoro. Ya baba we. Amura amavuna mu ito se buri bya. Sundi papa. Si papa. Eh. Yego turi ubi Kigali. Ukaba waraje Kigali. Ukamenya aho uriya muvuna muheta aba. Eh? Arahageze re. Mukararana amanywa n'ijoro mu gipangu kimwe. Kandi warambwiye ngo bize za karate za kungu fungu ufite imidari ishyano ryose. Karate. Nize ndarogo. Nigiki zose ibintu byose ndabyiga ku buryo ushobora kugira ngo ariko ndacyashaka technique yayinde urumva iyo bite mpfunira impfura musatsi impyinagaza eh ku buryo namu kubita akantu nka wango twa ubwo nkubwita gutemera ukajya ugenda yumva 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 ariko ndashaka technique ku buryo nzajya ngira gutema twa urumva icyumweru nizera ko aho ukihazi neza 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 ndahazi reka ndamwibikiye ndimo kukuba ngo ndimo cyashakisha akantu k'agatekinike nzajya mudoma nkigendera nijo nkagaruka mu jisho twa nkigendera oya rwose izo karate bize subwo zikumara iki utivuna umwanzi reka kugereka mu gihe urare iyo twiga karate hari icyo batwigisha cya mbere cya mbere ni ukwirinda cya kabiri ni ukutarwana uhubutse ariko umuntu nkuriya ntabwo nzaba mpubutse urajya nzamunweza nzamutwengeza hahandi azumva ko gapiriyote wangije oya n'ubu ntabwo aho narindi aho ndi ntabwo niyumvisha ukuntu rwose n'ibitangaza wajya nkubwira ngo wakora gukira umusore ariko n'ubu ngubu ndakubwiye ngo urumva ko ufite ubunararabikoze ubunararabikoze mu musore bwanjye n'ubu rero ibyo ndacyabifite ariko se reka mubaze ibyo ubundi ni ntivunagura nka cyica kikaza kubayeho neza ikuzimu oya kuzimu ngende mu VIP se wamugana ubundi reka mubaze ikuzimu utuye se mu mudugudu witwa ngo ngende mu gice cy'aba VIP urabona wowe ni umwohereza urumva ni umwanzi ugomba kuzamwegegeza ahandi hari umuriro hafi y'umuriro neza aho shatani amara hariya neza aho shatani amara hariya ahubwo reka mubwire ese shitani ntabwo umuntu yamuha akaruswa byibura ku buryo naramuka ageze ikuzimu azamushyira hahandi benyegereza imbwe ku buryo byibura urimo kunyegeza izo mbwe ashobora kuha akaguru ke akakitiranya n'urukwa agakozamo kamara gushirira kamaza gushirira akaguhera ubundi noneho baza n'igishyitsi bagiye kwenyegeza urumva bagahita bafata umutwe wa mutwe urabona ko ufite ibyanwa urumva ufite ibyanwa wagira ngo ni impyisi wagira ngo ni imizi y'igitukura ku buryo yakubeshya n'agacengeza mu mutwe akawushyiramo wamara gushyira ku mutwe ishitangira yaryaga papa wowe ibyo bindekera ahubwo icyumweru n'igishira utaramunyoherereza ndamenya ko umenyeje uri huhuhu Capriote. Nimba Capriote yatangiye kujya ntera mu nzozi. Hari icyo ngomba gukora. Byanga bikunda kandi ko kanya ko kuba nahorera agapiriyote wa mugani wasanga azi ko ndekigware
Niko Sko. Nanone hano. Ese Sko. Se wowe ujye umbwira ngo umwere nta cyaha ugira nta kikubera iki wongeye kugaruka hano. Niki cyakugaruye hano Sko? Soma ntubona ko mfite courage koko. Ufite courage? Nta kibazo mfite. Rega narabikubwiye wanga kubyumva. Njye abantu baba mfite ishyari. Babibaza Sko ukuntu nkora ibintu byanjye ndi hanze bareba umuryango nurukamo bareba ukuntu tuba tumeze abantu bakangendaho ku budashobora kubyumva. Njye mba mbizi. Niyo mpamvu ubona njye mba ndi hano. Mbese nta nicyo bikubwiye. Mbese byambwira iki ngiye ko mbizi ko neza. Rumva. Rega nakubwiye ikintu ntiwacyumva. Muri iyi si dufashe igihe mu ntambara n'ubundi niko mu Bibiliya ivuga. Nanjye ntago nzigera ntuza. Mwana wanjye. Wabinyumvisha ute guhora uza hano ninde waje hano ni Scott ninde waje kuki batarafata uwundi muntu kuki ari we buryo baro bashyira mu majwi ubwo nta kintu kibyihisha inyuma mwana ukaburimo kubimpisha se wambwije ukuri nkamenye ikiri ikijya mbere nkamenye cyari cyo ibintu ukora nkabimenya Scott uza abantu bose barimo hano babafasha kugira ngo wabamenye ubaze nanjye nyine bavuga ntiwamenye ukuntu ibintu bigenda polisi kugira ngo igaragaze uko ikora akazi kayo neza nukuza diskoti iki mu magambo abantu bamvuze barandirimba buri gihe ugasanga nge ndimo narengana muri ibyo bintu byose nuko mbuga nigendera mu muhanda gusa umuntu akanunga urutoki bahamagara polisi nafungwa nta muntu unkozeho urumva uranyobeye koko reka ndabona nani cyo bikubwiye wa mugani wawe ufite morale ngo nta kibazo ufite nese byambwira iki ko ibyo ari ibintu ngiye menyereye maze kumenyera kubura aha ngaho urumva ntacyo bikubwiye nonese nzahunga nshaka ahandi hantu njya guko hanyuma kugenda izi nzira umpozamo buri munsi waremwe n'Imana nza kukureba byongenza ruhuka rya risiko kubona sigaye narabaye nk'umusazi ahubwo ikibazo ni wowe wowe ugenda wice rutuze wumve ko Scott umutima wanjye uratuje ni nk'uw'Imana nta kibazo ufite nani cyo dufitanye n'abantu ubu natuza gute koko cyakura hari abanyanga kandi abanyanga nayo nibagukunda ngende ndyame niyo rose sinzire ntazi uko waramutse ntazi nuko wiriwe urumva ari byo byampa amahoro byo hari ubwo ibyo bitotsi byaza muze sumbone ngo ntutuje mana yo mwijuru we ubu kuko nzaguma muri uru kugeza ryari koko wamba buri ukambwiza ukuri ko nakubyaye ko muzi Scott wambwiye ikintu ukora gituma uri hano ukambwiza ukuri ko ndi nyoko koko ko ntari nyoko wanjye cyangwa se ntari bukaso ntari wundi muntu wamba bari ukabumbura umuntu ukambwira ibintu byo ukora bituma uza hano mama ngenda kugira ko ndi umwere nti nakosa mfite rwose none se ibintu baba bagushinje ubu nuko akoreho bahore batekereza gusa bashyira mu majwi nanjye nibyo nibazo nyine impamvu babinshinje ahubwo ngiye kuzatanga ikirego nimva nange nzatanga ikirego nishinganisha umuntu uzongera kuza mvuga mu magambo nshyira mu majwi none se ubundi ninde wo gushyize mu majwi ndabizi se ko numva ibintu byose baza bazana ibibazo baza ushize ntuzi ukuntu bande kubimeze mbwira umuntu watumye ugaruka hano ntabwo muzi ibyo simbizi urumva ngo ntabyuzi none se ibyo numva bavuga bya Peter na musaza wa Rachel byo ni ibyo ubwo numva ngo nta kintu ubiziho ibyo bintu mbwira urumva ibyo nabimenya gute ngibyo ngo bya Peter ngo ni iki nibuze Peter twahurira he Scott uwo Rachel aba atari wo kugenda kuko kwagize so narakubonye ari bya Rachel byihurira Rachel niwe cunanye Rachel umuntu witwa Rachel mana da uyu ni umunyabyaha rwose ibyo se kugari kukubeshya utamureba ngo wenyuma ya giriyaje umunsi byo cyo tawe tumumanura Afande ngo muramugize gute? Turamanura. Ngo muragera gute? Siko turi mu nyabyaha ruha. Oya we, mana nabwo wabye. Oya we. Mawa iki se kandi? Bona, urabona ibintu ukoze ukora mu mawo. Ndi ngimwe mu gutera. Mana ihangane. Nabwo byashoboka, ntacyo nakoze imana cyatuma umara bibi. Tugenze Scott we nabwo ushaka kukubona usanga so Scott we oya we kugwa ikintu cy'agaciro cyawe Trace afite ya kubera ko nawe ndabizi neza ko ukunda Trace hanyuma bisobanuye iki kuba nkunda Trace ndabizi ko umukeneye nubwo nawe nyine atakwitayo by the way sorry kuri iyo ngingo ndabizi erega amakuru yose ndayazi
ndabizi neza ko ukunda Tracy